Niko kumagari kazi wasaze mwago nasaze ahubwo natsindiye amafaranga muri Gorilla Games Gorilla Games eh ndasaba bigenza ba ukanda akanyenyeri akanyenyeri umunani umunani karindwi umunani urwego eh niba uri mushyashya niba kubaza promo code wandikemo kibonge umuturanyi Msebe ndahamagara ukanyihorera. Wabaye iki ko mbona ntazi n'ukuntu meze mu maso. Byagenze bite? Si wembaza? Mabya singumeshe kuri kuyimana. Bidushibangoresha. Akoze ibiki se noneho? Nuburyo namukundaga mabuja rumba rumba musanze bari hari ya kabotiki bari kumugurira zoga bari kumukora akora bari kumusaba. Ariko buzebe rwose umuntu kubabaza nawe sinzi ibye rwose. Umva ngagenda baso mfurire unantekere. Mabuja singubeshe umunsi nago nakazi kamwe ngiye gukora singubeshe mabuja nabo kuteka cyangwa koza cyangwa kora ibyo byose mabuja nta kintu kimwe ngiye gukora. Guki? Akintu kimwe ngiye gukora mabuja singubeshe. Ewe reka nze mbyikorera. Gore. Bakwise mari bese mushyira sigani kuba ntayayi waje tukaganira. Gore. Mibare mama ko ntayayira. Mibare ko unyumva. Nangwe munjije muhano ngira ngo uraza gushika ku muryango wanje kwinjira. Rongo ryanje ti hanga ubu hano mugisha bagiye mugashije. Ce, yagiye na mugitoro nka manga nize neza ce. Ano uri wenyine. Cyane mama. Ariko se ngubaze. Ufite iminsi hano renda gutendaho. Naje kwandi kumwe na sister. Yego ndagakije. Ati. Ariko se yewe ubundi izina ryawe tariryo ry'uruzungu ryarinda. Ibyo babyeyi bakwise ni iri. Nitwa mwiza. Nitwa mwiza ndaka ndanyamba suri mu shore mu rugi mu kazi. Menye uri mwiza. Murakoze. Ah uzaba nabo uzagenda urebe umusaza muhe mu kamba y'umubito warakoze. Mwiza wabashwa. Hey, rero hari ikintu cyo ndenda kukubwira nyakugira Imana. Ndakumva. Buriya nawe ukunze. Bitaro gukunda ariko bimwe by'umuntu neza neza ashobora kurebuka ari yarava amazuruce menya ndatahama mu nzanga nashyira iyo nakumva inyoni ce ntabwo yima ugashobora kuba uri uca hagenda akansohoke murebe iyo akuraho urutimbe nasanga naga rimwe na rimwe ngasanga niwa mukiga ngo nimusebe yabubanye ugihanga rwata wicyara nk'ikimeze gihanga kimeze nk'icyara cyene nigo ye kunda ndagukunda kuva mu gasheshe kushyira ryari akanga kangiye ngakubita buri gitondo umva umagufwa yakwihisha akitsimba ukagira ngo ari gukina saye amagasenda kenshi agasenda ntabwo akabije birakomeje cyane uri wari warya agasenda ko mu bahinde ho barya uri senda rwinshi cyane ntabwo ndabyo byo byawe niyo mama umuntu mpamagara nta muntu njya nitaba ndimo kurite kubera ubwo se abaye ari nko kumbwira ngo tugeze ibyago nagenda ntariye ubwo bafata uyu munsi ntariye tugashyingura ejo ntararya akareka iyo maze kurya nibwo nitaba ariko nta ni mpamvu sikugendana inzara ariko
ahubwo nari nibagiye kukubwira wa mushuti wawe twavuganye arambwira ngo ejo nzatangira akazi. Ikibazo rero njye ngira ni iki se ndaza abahungu baturuka mu Mutara ntabwo mugira ukuntu mwita ku bakobwa. Uri urashaka kuvuga iki gusa? Na nyine ntabwo muzi gutanga keya muvuge mwasohoka n'umuntu cyangwa akutanga ceya y'amabyi niba ceya kuguhitaho nicyo uvuga kunyitaho kuheza ngo kumva ko nyine niba ari nk'ikintu nkeneye wamfasha cyore mu ndebere cyangwa bitwareho gake ture uri uravuga kwita ku muntu ukamuheza uko ibyo ashaka byo yego yego ayame ayame cyore bayo rero mu gasheshe menya mbyutsa aha yuvuriye mbyutsa aha ngaha ndaje nsanga Linda yabaye girlfriend wanjye. Ariko se mwo kagira imana no kugwitaho ariko no kugutera se muhiye cyese ayo ariko nagara kugwitaho kunaba ndahunga hose ahubwo nareba n'umuntu kurebye ngaba namutera kanseri ngamugaragura hasi cyi sinda kabikiranye n'uje ngo ndakubeshya eri ibi byambyo mvuga ngo ise ngo gutwaraho umuntu auto kujya gucakaraho yego girututse njije amagasimu gange wohereza sene nziza nahanga ducakare nangwa no kugira ngo ndiyo ndavuga ibintu biraho bidafite mamani ubu ni ubusohoka ngo ugende ubwire mukuru wamukuriho uruhe ejo mu gasheshe sene ziraba zashyitseho ndenda cyo ni mu ndebere uze bakaguzamo inaho nk'esha no mwazana sene tukajya tukicara hano akameza nk'agashyiraho sene ahanga ndebere dora se amashiringi se isene z'i Rwanda se ariko ni mu ndebere umukobwa nkawe yewe ubundi z'ubwo nkawe ugira ngo ukwiye umuntu udafite sene nangwa udafite inka. Ariko se usibye gusa ko abantu bitabona umunyamugiramo ikintu kimwe kureba ngo umuntu ngo ntabwo ariyo avuga imodoka kureba ngo umuntu umenya ngo ntabwo ariyo ajya gukora nko mu gishaya cy'indege ngo nta sene afite ariko kugira ngo inka zirugira sene ki guzamo intaho zanjye nk'eshanu zonyine gusa zo gucakara no gucakaza ariko gucakaza ubwawe ngo tujye nko gucakaza ukaba bimwe byagiye umubira mu mazi cyane tugomba nko kujya ku mazi urumva tukajya nyine ahantu heza tukenjoyinga nyine nk'abantu mva aho ujya wita kwenjoyinga si ukurya isene ariko mu bakagira impano nka mbere girutsitse mu gasheshe muri isi mpamagara rero isene ukuntu zizamuka ubwo se urumva ibintu bidaciyemo ahubwo ibintu byose ni neza akurira ndeba ugasanga ndi uwa papa cyane ariko ndabona menya ntabwo nsa nabi kuri dogo ndeba yibe ngo njye furuwa rurangira rwanda kakira wewe gusa icyo ngundaho ibyo mama uje umusohoka mu biti ibyo mfite urarara uti nubwo wavuga iryo jambo ugacaho gusa ikigambo iki kizaba kiriho gihamiriza umutima wanjye ko uyu mwana ari mwiza agana kugukora hari kumbabarire biraza kongera bikanjiga harya se ufite sitani y'ibyara aha ngaha nayo kuva nta dupfiye rero ubu nsinjye amenya guca ibyara agiraga abana b'iwacu apfiye bakaca n'icyo barebaga mubwira ngo utakagira ute shyiraho ibyara nyakugire ariko uratuje wugacwa uratuje wugacwa iyo ni ibyo rero umuntu burya umuntu agira inzarwa ye akagira aho avuga akagira umuryango akagira iki mana we nanjye ntabwo wakumva ukuntu binshimishije kubera ko nari narirukanse ahantu hose narakabuze rero ngira amahirwe kuko yari yaragiye hanze agarutse nibwo yambwiye ko afite umwanya muri saro ye ndavuga ati reka mbe umubwiye abaguhayemo umwanya byaranshimishije cyane ni ukuri rwose reka mubwire ibyo byose ntibiguhangayikishe noneho kumva ari inshuti yawe urumva ngize ikintu nkora kibabaje cyangwa se giteye isoni naba nawe nkukojeje isoni ni nk'aho ngo uhagarariye hariya ibyo byo ndabiguze usezeranyije kandi uzashyiremo agatege ukore cyane umbabarire ibyo bitwara neza si byo ntihangayika rwose shereka kandi zizirikana ko nkunda si byo nkunde urabizi ko nkunda ariko ukundi nakundaga gatogo ndabihereza agaciro akanyirukana ivuretse ariko ndabizi ukundaga abana bawe ndaguza ngo zisoni ukundi namutekeraga akabyibuha ngo ube imana ikamfasha agahita ananuka uretse sha umwanya wanjye nagutayeho ndanubwo wigeze uhereza agaciro ariko ivuretse ndabizi ndamundi umenya agahanda ubwira ko ageze
Imana izakunyemereza. Ndaca ariko. Ndaco uzanyifuza. Wanditse koko wanditse ibibazo mfite ko bitanyoroheye wambabariye koko kama mahoro ndeka kabisa ndeka mbabariro ndeke babariro ndeke niwibuka wa mukobwa twahuye turi kumwe yambwiye kwa twite kandi urabizi ko uburyo nkunda abantu ntabwo uriya mwana w'umukobwa namwihaka ntabwo bishoboka ntibishoboka ubu imyenda y'umwana yancajije gushakisha ndimo ndiruka hirya no hino ibintu nabyo byarahenze mbabarira mbabarira umpagahenge ntuze ubu ngubu byanze uzi ko nta n'ubwisungane afite nta bwisungane afite pe ubwo ngubwo rero mbabarira umpagahenge mbabarire umpumwanya mwiyeranje mushaka uko mubigenza muri abantu b'abagabo bundetse kabisa reka nisubire mu kazi ni mushaka uko mwishake imigisubizo usaho Butemisi ngo baramutse bakwijya kutangiye gusinzira n'amasaha go kujya gataragira. Ego se urona ninde waza kwibanga ku munwa koko. None kutangiye kwayura. Ibisambo byose ko biza nijoro ari isambo cyaza ku munwa. Ese ubokeka ko ari yemamvu rwa rugi barufasha bakarushyira hejuru kuri. Arewe. Niyo mpamvu. Ese ubona ari yemamvu buri gihe unsanga nicaye hanga ku kimba naho. Ndamujura wibaga. Bameze n'inya. Ubundi nicyo bita kava. Umva mu ndimi z'amahanga. Mani mo ndareba abantu bose bacara mu muhanda kandi gisambura kirebuka kimenye kureba inkweto z'umuntu gusa tubona ko ari gisambura na gisambo cyambara slipa cyangwa inkweto iribuze kukijabuka cyambara inkweto iribuze kugifata impamvu nanyo rero ngo na boss awe ni gisambo kuko yambaraga inkweto zitamujabukaga kutaramufata oya ako nawe no igisambo kuko yayibye umutima wanjye buriya n'ahandi hano nayo ni hano paka uteme ariko nanda ahandi bacuruzaga nk'umusururu iki umusururu umusururu ni biki ndaguguzi ngo ndi banwoka nta musururu nzi kabisa kuva nagira aha ngaha hano munywaga ibintu by'amazi ibintu by'ibyayi ntabwo ngiye bimaraga inyota uzi ukundi noneho ngo ukumbuye iwacu twabaga twamwe ngo umusururu buri wese turi abantu benshi buri wese akabyina uko ashaka tukabyina koko guki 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 uzi ukundi twabaga tuzi kubyina none se ufunsi nuko nguko iwanyu mubyina uzi ukundi tubizi ufunze uzi ko ikigali utabyina gutyo ngo akugure ngomera amashingo yereke ngomera amashingo yereke urambasha ikimamiyo gishyire hano gishyire hano mbashe kagishyire hano ngomera amashingo yereke oya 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 ufunze ntagaruka babyina uzi ko hano mu mujyi udashobora kubyina gutya karere cyangwa muzi ngo ngo muturusha kubyina ahandi ikigali ukabyina utya aba bantu babyina utya ni abasazi nta muntu ikigali wabyina utya mubyinaga
bamakuru se ya wa mutipe mwakundanaga papi ngonde umva papi uzige twashwani cera tsiga tundi mutipe wi bogari da umva babarira umbera mushya tumeze neza umva sincana kubikubwira tumeze neza uretse kwaje makabazo nyinesha ibintu byabanze rero numuhanze ariko umva afite umukobwa ngo bari gukorana indirimbo buri munota barahorana umva ndamuhamagara nka mu buranda mushaka simubone mbese urukundo rwacu rwaragabanutse kubera uwo mukobwa sinzi ikintu nzakora ah Brenda kuzi fuheri rya ndakuzi bre nuko ni nagaru aha mukwere kubanze namureye jamba nyereka bre iki gisore ari kiza bre gabanya ubwana bwawe no gufuha kwawe usuko gufuha kwatuma umuntu atandukana nundi abanye ibintu byo gufuha rwose bishyira cyane kuri maze nanubwo mba nafushye uzi none uko navugira kuri telefone neza abari romantike nimbe kubwira ubwenge reka nze muhamagare gatoya muhamagare ndikumva nashyushye wagira ngo nuwanje ahangaye kigaruzwa tubyina ijoro ryose ngo uzi ko bajya mu tubyinira bakaba babyina ijoro ryose ribukarenda buke nako wabyina gutya ngo ubirinde buke uri kukiri kubyina nakuryama nakuryama bukacya mu gipaka mu gitondo arewe Cyanguze ngo muturushaka kubyina. Reka nkwereka kiramwereke. Hani kigare umva mubwire rero. Sufunze ibintu byose maze iminsi nkwigisha rwose ugoma kuzangurira pi. Ntabwo none nabyihangana. Ngiye kugira umusirimu yigiye kubyina rero umva mubwire. Nta n'umuntu uje kubyina yambaye ibintu bibi. Ugomba kujya kubyina yambaye ibintu bikwegereye bigufashe. Niyo mpamvu yambaye ibintu bintu bingana biki. Ugomba kubifata ukabizinga. Ukabihina. Ufata ikintu giye kubyina wambaye ukagifata ukagikamura ukawukamura ukawunoza neza ukawumara mipyuya n'imbyiro byose warangiza ukawufata ukawanika mu hano Agari mu mugozi? Hano, nta muntu utagira umugozi. Urumva? Warakuwandikamo abakobwa kenshi bahita bafata bagahita banarenzaho n'ipantaro yabo nini igize. Iyo bita boyfriend. Sinzi nago wayimenya abakobwa badafite abasore nibo bayiba bazambaye. Warangiza nyine gufata umwenda ukawufata ukawuzinga neza. Ngaho. Ukawunoza. Umara kuzinga. Wowe kutazinga se? Teme ibyo bintu birakomeye. Shyira tukamwumve. Umva ni hirya. Allô? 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 Oui, nyiri telefone ari he? Govinda, ari muri pushe. Ndandebera. Ndebera bimwe nakubwiraga. Ubuse bwo none hari kindi kintu uri buvuge ngo ndamubeshyiraho se. Ubuse nubyiyumvi, nubyiyumvi ngandebera n'umva. Ndebe, oya ndebera mana n'umuhungu agiye kuzaba. Nyine umva mubwire bre. Umva bre, nta prove nimwe ufite yakurengera kakubwira ngo umushinje iki kintu. Ntago bafatanye, sibyo? Wenda wabona afashe phone ata Chabre ihangane, sibyo? Umva ibi birahagije. None suko yagiye ate muri dusha musigira telefone birahagije. Ibyo tubireke ndo baraza kuza gusobanurira. Ako bre, buri munsi uzajya utandukana n'umuhungu, ufata undi, ejo ufata undi, ejo ufata undi. Se bre twe tuzagufata nk'iki? Wakihanga wasanga we nta n'ikibazo na kimwe nda bafite bari gukora. Uri kumva? Wigabanye ibintu byo gufuha bre. Bana urakabya cyane. Umva nkubwire ri. Nubona nongiye kumuhamagara uzamenye ko ndi ikigoryo. Uzwa yangizinjije rimwe kabiri gatatu ubwo se ngende umwana wo gucurika ubwoba ubwo we ashaka gusobanura ukumva ibyo arimo ubana byazansobanura nashaka isazana mu magara nazimye okay wamara kuzinga rero hari uburyo bubiri bwo kubyina hari uko ugiye kubyina n'umukobwa cyangwa umuhungu cyangwa ugiye kubyina wenyine nkawe rero sinzi niba ugirana n'umugabo cyangwa ugiye kubyina wenyine ureba gutya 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 noneho warangiza ugahita ugira ngo Ndunure ya mabe. Umeze yee. Egurutyo. Mhm. Umugongo uvina. Ufite kunyica. Utakugira uti. Wamara kugira gutya ukaza ukegera. Noneho kugikuta neza. Wamara kugira kugikuta ukareba imbere yawe. Hiye. Ngareba yo. Ukareba abandi bantu bari imbere bari kure. Ukazamura amaboko umeze nkaho ugiye kubasuhuza. Ngo umuntu uri kuhereza ugiye kubapepera, ugiye gupepera abantu bari imbere. Warangiza ukaza gupepera ab'imbere, ab'inyuma, ab'imbere, ab'inyuma. Abimbere abinyuma manuka uzabimenyera manuka rute misiwe mvatira no mumavi mvatira mu mavi we imvatira naha na manuka bepe manuka yes wa gofi
Oya, ahubwo Brenda yaguhamagaye ndamwitaba. Ngo iki? Asi wamwitabye? Urarinkoreye neza neza umuriro urawagiye. Oya, namubwiye ko uri muri dushe. Ngaho none unyumvira izina ry'Imana. Umuturanyi. Do, hirya gato y'inzu ntuyemo. Nyine hari umuturanyi. Voilà. Noneho singihamagara Alfonsina wanjye umuturanyi yabaye umuturanyi. Nanjye narayobewe banze nsigaye nkunda umuturanyi.